Njye nagize amahirwe yo kubana na Kizito igihe nari ndi Kigali cyane ariko hari hashize igihe kinini tutabonana ariko twaravuganaga nk'uko bisanzwe yaradufashije cyane nk'urubyiruko Kigali yatwigishaga gukundana amahoro no kubana n'abantu bose utitaye ku cy'umuntu ari cyo cyangwa amateka yawe cyangwa ikindi kerekeranye n'ubuzima runaka bwihariye umuntu ku giti cye yaciyemo Kizito kuba apfuye ntago ari umuntu utarubizi ko azapfa yarazi ko azanyu n'indi nzira ariko izamugeza ku cyo yakoreye ni akababaro kuba agiye kugihe tutatekerezaga kuko yari agifite urugendo rurerure nk'abantu twari turi mu nzira y'amahoro muri gurupe yashinze ariko ndumva nk'abanyarwanda n'abanyamahanga abakuru abaturuta abatoya ndetse n'urubyiruko muri rusange nkatwe icyo nifuza ko umuntu wese uri aha yaharanira kugira ngo Kizito atugumemo mu mitima no kurwanya akarengane n'ihohoterwa rikorerwa urubyiruko haba hano ku bari hano ku isi yose ndetse no mu bari mu gihugu ndabivuga nshizamanga kuko uri mu Rwanda ntabwo ashobora kuvuga ariko abari hano ndagira ngo mube mu kirenge cye muvuge kugira ngo mutabare abandi haba nasaba n'u Rwanda muri rusange guhagarika ihohoterwa rikorerwa urubyiruko nshimira cyane Imana yakiriye Kizito ho ntabwo nshidikanya tugumya tumwibuka murakoze.